Shalom shalom, Yesu ashimwe, ndabaramukije mwese abazinduka tugasenga mu gitondo, buri wese n'igihugu aherereyemo. Shalom, ndabashuhuje, muri kumwe nanjye Mame Benezeri, karibu dusenge. Reka tubyinire Imana, amaguru akirimo, amaso akirimo, kwezi kurashize, ni Imana yahabaye, umunsi wundi watambutse, twinjiye mu munsi mushyashya, n'ubuntu tamba rero. Naho Dina naho yego Mana niyo gutambirwa di yagutambira Mana, wagize neza Mana. Asante papa, yesi uri Imana ikomeye, uwukinga ntagire ukingura. Yesu ni wowe, yego rata witeka nasingizwe nahimbazwe. Yego ni wowe mwami, ni wowe mwami, ni wowe mwami, ni wowe Yesu, ni wowe Yesu, ni wowe ukomeye. Tamba naho yadukuye kure. N'uwiteka Imana ishobora byose, n'umukiza. Iki cyatuza kugutambira tukiriho Mana, narakwiboneye nkuvuga kuko nakubonye uri Imana ikomeye. Izindi Mana zose ni ubusa, ntizirora, ntizireba, ibyazo birarangira, ariko uri Imana idashira, uri Imana iduhaye ubundi buntu bwo kubaho. Yawe amina. Himbazwa, turi bazima, turiho, urabyemeye, turiho, urabikoze, turiho, urabyemeye, turiho, urabyemeye, turi bazima. Haleluya, amen, haleluya, amen, haleluya, amen, haleluya, haleluya, amen. Imana ni nziza, haleluya, amen, amen. Reka dusome ijambo ry'Imana, riri muri Luka igice cya 24 umurongo wa 51 kugera kwa 52. Haravuga ngo, akibaha umugisha atandukanywa nabo, ajyanwa mu ijuru, nabo baramuramya, basubira i Yerusalemu umunezero mwinshi. Amen. Nabo baramuramya, niho nshaka. Turacyari mu cyumweru cyo kuramya Imana, cyo kuramya Yesu, cyo kuramya Umwuka Wera w'Imana. Ni amashimwe akomeye, kuramya Imana birakwiye. Ukwezi kurashize, uyu ni uwa gatanu wa nyuma w'ukwezi kwa 9. Iyi tariki ndagira ngo dusenge, ugire icyo ubwiye Imana, nanjye ngire icyo mbwiye Imana. Tugire duhamagariyemo Imana, nanjye ngire icyo mpamagariyemo Imana. Turirimbire Imana, tuyiramye, tuyishimire uyu munsi, tuyiramye kubw'uyu munsi, tuyishimire ubuntu bwo kubaho, tuyiramye kubwo kubaho kwacu, tubere ubuzima bwacu bereho kuramya Imana. Haleluya. Uyu ni Yesu agiye mu ijuru, asubiye mu ijuru, aragenda, abigishwa be bari bari kumwe nawe. Hanyuma hano yari amaze kubaha umugisha, ngo akibaha umugisha atandukanywa nabo, ajyanwa mu ijuru, nabo baramuramya, basubira i Yerusalemu n'umunezero mwinshi. Ndagira ngo nkwibutse ko nta kintu cyari kikubuza kuramya Imana. Ramya Yesu kandi wuzure umunezero. Ibuka iby'Imana yakoze uyiramye, ibuka aho Yesu yagukuye umuramye. Tanga ubuhamya, fungura umunwa usenge, ubwire Yesu uti ndagushimira, umuramye umusingize. Icyubahiro no gusingizwa n'ibye, ibyo yakoze n'iby'imbaraga mu buzima bwacu. Haleluya. Umuntu agiriye undi neza uramushimira cyangwa ukazamwitura kubw'iyo neza bigukundi.
ibyo birasanzwe mu muco wacu. Natwe Imana yacu, Yesu wacu, turahaguruka tukajya kumushimira. Nta kindi ni ukumuramya mu buryo butandukanye. Umubiri wacu ukaberaho kuramya Imana, imitwe yacu ikaberaho kuramya Imana, igihimba cyacu kikaberaho kuramya Imana, amaguru n'amaboko ikaberaho kuramya Imana, imirimo yacu ikaberaho kuramya Imana. Haleluya, haleluya, haleluya. Ibyo bijyana n'urukundo rwinshi rw'abajya mu ijuru. Reka dusenge, dushimire Yesu uyu munsi, tumuhimbaze, hanyuma kandi tumuragize n'ibyo uyu munsi, ubundi turamye Imana. Haleluya. Ndagushima mwami wanjye, ndagushima gitare cy'amahanga, ubuntu bwo kubaho ni wowe ubuduha. Nta wundi wavuga ngo mbeho, nta wundi bikunda, nta wundi wavuga ngo ibyanjye byemere ntibibaho, nta wundi wansubizamo umwuka wo guhumeka, ni wowe. Nta wundi utuma bishoboka, ni wowe. Ndagushimiye ko byashobotse nkaba mbyutse, byashobotse ndicaye, byashobotse mbasha guhagarara, byashobotse amaso arimo, byakunze uko wabyemeye. Haleluya. Ku bwa Satani ho twaryama ntitubyuke, bwa Satani ibitero n'imijugujugu akaba ari myinshi, ariko wowe mwami. Haleluya. Yesu Kristo, umwana w'intama w'Imana nzima, gitare cy'amahanga, mwami wanjye, ndakuramya, ndagusingiza, ni wowe Mana. Ndagushimira umukunzi mwiza, waramfiriye, umena amaraso yawe ku musaraba. Amaraso yawe ni meza, amaraso ndayakunda, ni amaraso y'igiciro cyinshi, ni amaraso atwoza mu rukundo rwawe. Aho niho nicaye, aho niho nziye, ndabigushimira Yesu ko wankunze. Ndakuramya Yesu uko urankunda Yesu, nanjye ndagukunda mwami wanjye, ndagukunda by'irato byanjye, ndagukunda Mana ye, ndagukunda Mana nzima. Haleluya, haleluya. Ndagushimira mwami, izina ryawe ryubahwe Papa. Mwuka wera himbazwa. Ndakuramya mwuka wera w'Imana, ndakuramya wowe wavuye mu ijuru ukemera kubana nanjye, ukemera kugendera muri njye. Ndagusingiza, urakomeye. Ndagusingiza, uri mwiza. Ndagusingiza, urakwiriye. Ndagusingiza, urahambaye. Ndagusingiza, ugenda ugira neza. Ndagushingiza. Haleluya. Ndagusingiza mwuka wera w'Imana. Haleluya, haleluya. Mwuka wera w'Imana ni wubahwe. Ibyo ukora ni byiza mu isi yose. Wakwizera Mana, nta guhinduka Mwana, uriho, uzahoraho Mwana. Mwuka wera w'Imana ni wamamare. Mwuka wera w'Imana ni uganze. Mwuka wera w'Imana ni uvuga turumva. Mwuka wera w'Imana, mwuka wera w'Imana. Haleluya, urakoze. Mwuka wera w'Imana, ufate kontrole y'uyu munsi. Turimo turaramya Imana, imitima yacu ndasenze ngo igumye iramya Imana. Mu kazi kacu k'uyu munsi turamya Imana, mu mikorere yacu turamya Imana, mu mivugire yacu turamya Imana. Aba ni abantu bawe bakuramije, barakuramye, n'abigishwa bawe ndetse n'abantu bose bari kumwe bagiye gutegerereza i Yerusalemu kuzuka kwawe. Abo ni abantu mwari muri kumwe. Mwami, ndasenze kugira ngo Kristo mwiza, mwami Yesu Kristo, singizwa, shimwa. Mwami w'amahoro ni wowe, mwami w'amahoro ni wowe. Awe, ndagukunda mwuka wera. Ndasenze ngo uyu munsi uganze, uzuza indirimbo z'amashimwe mu kanwa kacu. Ukwezi kurashize turi amahoro, ukwezi kurashize turi bazima, ukwezi kurashize tugenda, ukwezi kurashize turi imbere yawe muri iki cyumba cy'amasengesho dusenga buri gitondo.
ukwezi kurashize muvugizi mwiza, ndagushimira kuva ku itariki ya mbere warahabaye Mana. Niki cyatuma nagusingiza Nyagasani, ari wowe nkesha byose, ntabutswa n'iki Yesu, duterura ndirimba bugane Mwami nyir'ubuzima. Mwami singizwa, haleluya, shimwa Mwami singizwa, haleluya, haleluya. Mana, nibutse iminsi ya kera, kuramburiye amaboko ndakuramya. Mana, nibutse ko wagiye untabara, kuramburiye amaboko ndakuramya. Mana, nibutse iyo wankuye, nkuramburiye amaboko ndakuramya. Mana, nibutse ko wampaye abavandimwe, nkuramburiye amaboko ndakuramya. Nibutse ko mfite amaraso ya Yesu nibiyuhagiramo, nkuramburiye amaboko ndakuramya. Nibutse ko ntagipfuye, nkuramburiye amaboko ndakuramya. Wankijije nka Mariya wundi wagomba guterwa amabuye, uravuga ngo abeho, nanjye wavuze ngo mbeho Mwami. Ibyaha byanjye nabo byatukura tukutuku, ibyo ntiwabyitayeho. Haleluya, shimwa Yesu, icyubahiro ni icyawe. Ndagusingiza Mwami, namwe n'abera bose turagusingiza, turagushimiye. Icyumweru uganze, abari twebwe izina ryawe rihabwe icyubahiro. Shimwa Mwami, mamara Mwami, himbazwa Mwami, shimwa, amamara Mwami. Amen, amen. Imana ishimwe, tugumye turamya Imana. Umunsi mwiza wo gusenga, Imana ntikabura abaramyi kandi tukiriho. Kristo ni mwiza. Amen. Shalom. Niba utarakora subscribe, wibuke ntugende utayikoze, n'abandi kandi dukoreshe ya. Amen.